social media gusa. Rega njyewe nta muntu, nguhe urugero rumwe. Hari umukiriya wigeze kuza ndi kumudodera, urabona ko akunda umuntu aba yatinzeho, ariko nta nubwo yari natinze kubera impamvu zanjye. Ntumbwire ko wamututse. Oya, arangije sabe, ntimukajye mugira ngo icyubahiro tugihereza abantu kandi bo batakihaye. Araza, ndamubwira, akinjira abantu baramusobanurira abo ku kazi bati, umuriro wari wagiye, kandi koko wari wagiye. Yampagaze hejuru ndi ku mashini nunamye, arambwira ngo ubu nagukubita urushyi. Ndavuga reka nihangane ko waba umukiriya, ndashinyiriza, ariko imashini nkumva ndi gutitira. Ngo urumva ntabwo avuze ibyo gusa, n'amagambo menshi. Rero yari azi ko njye ndi bumwubahe, bya bindi abantu umusanga ngo mu kazi, ngo kuko uri bumwishyure ukamwubaha. Yari umudamu muremure. Naramubwiye nti wowe gerageza gato gato, gato nk'uko uri kubivuga, ukoze akara hano nkuparamire hano. Nkwereke. Wumirwe. Oya. Kandi ntabwo kandi nari Uzi se? nkomeje. Oh, akantu gato. Rero njye ngira abakiriya bagira ikinyabupfura. Umuntu ashobora kuza gutyo.